Ibihe byiza bakunzi ba televiziyo y'u Rwanda twinjiye mu mwanya w'ikiganiro izingiro ry'ubukungu n'ikiganiro mugezwaho nanjye ubabyeyi Jeannette twagaruka ku ngingo zinyuranye mu kanya ndagaruka mbabwira inkuru zivugwa mu rwego rw'ubukungu turi hasa kwerekeza ku gice twise ibanga ry'ubukungu aho tuza kurebera hamwe birebana no guhinga no guteza imbere kawa mu buryo bunyuranye ariko turaza gusoreza ku gice kisesengura murabizi nicyo gice kinini tugira mu izingiro ry'ubukungu aho uyu munsi tuza kwibanda ku birebana n'iterambere ry'abagore n'uruhare na ubwe agira mu iterambere ry'igihugu ariko n'ababi umufasha mutunaza kwakira umutumirwa mu kanya gato rero ndaje mbageze inkuru zinyuranye Hari bamwe mu bikorera bafasha abantu bifuza kujya kwiga hanze bagaragaza ko ubu buryo butuma abanyarwanda bagira ubumenyi buri ku rwego rwo hejuru bigafasha no mu iterambere ry'igihugu Jean Claude Mutuyezu Uwimana Honorine numwe mu banyeshuri dusanze ku biro by'ikigo Penda Africa ajya gukurikirana ibya dossier isaba kujya kwiga mu gihugu cya Pologne uyu mukobwa avuga ko hakurikijeho ibintu bigeze yizeye kuzabona ishuri kuko yitegura gukora ikizamini cyo mu magambo cyangwa interview enacyo cyanyuma process yanjye igezemo hagati nabonye appointment yayo ku itariki 29 z'ukwa 11 uyu mwaka nibwo nzakora ntabwo byiri byoroshye ariko bisaba kwihangana nkabanzagenda kuri 26 zo kunguka kurundi ruhande ariko harabamaze kubona imyanya muri kaminuza zinyuranye burayi bitegura gutangira amasomo yabo mu minsi yavuba ibintu basanga ari amahirwe akomeye kuba hari ibigo bibafasha kubona aya mashuri ndi umunyarwanda nkaba kubankurira application nkabasha kubona uburenganzira bwo kwiga muri kaminuza yabo ibiranshimisha cyane ndi muri process yo kubona visa bikunze visa nyibonye nagenda mu kwa mbere ibigo nka Penda Africa bigira uruhare mu gufasha abakeneye kujya kwiga muri za kaminuza zo mu mahanga cyangwa kwivuza kurundi ruhande ariko iyi ngo ni isoko y'akazi cyane cyane mu rubyiruko bitewe nuko ibi bigo bibona inyungu zituruka mu mikoranire na za kaminuza bashakira abanyeshuri kuri ubuzima ze kuba 14 zikorana na Penda Africa ifasha aba urubyiruko rw'u Rwanda n'abaturarwanda muri rusange kubona akazi mu kuvuga ngo urabona turi abakozi benshi turakora ntago turi abashomeri urumva rero Penda Africa ni igisubizo ku mpande zose kuva iki kigo cyatangira mu myaka 10 ishize kimaze gufasha abantu basaga 1200 kubona amashuri mu Burayi Aziya na Canada ubuyobozi bwa Penda Africa busobanura ko icy'ingenzi ari uguharanira ko abantu babona serivisi zizewe mu rwego rwo gukurikiza gahunda ya government yo kwihangira imirimo twaratekereje nk'abantu babize ibintu bijyanye na education turabangurika dushakishe uburyo dushobora gufasha abanyarwanda mu rwego rw'uburezi cyane cyane ko ari umusingi cyangwa uburezi ari umusingi igihugu cyubakiraho kikaba cyagera kure mu iterambere natwe rero tujya tufata indege turajya gushakisha muri Aziya, Iburayi, Canada n'ahandi dushobora kubona ibigo bitandukanye amakaminuza ari ku rwego rwiza high ranking universities dukorana ibyo bita MOU bwa yatuboherereza abana cyangwa se abanyeshuri b'ingeri zose babarabiga bagiye kwiga bachelor baragiye kwiga masters cyangwa se PhD kugira ngo dukorane muri ubwo buryo ushyira imbaraga mu burezi ni kimwe mu ntego igihugu cyihaye aho mu myaka iri imbere ubukungu bwacyo uzabushingiye ku burezi kandi bufite ireme I Kigali hatangiye inama nyafurika y'iminsi itatu ihuje abahinzi b'ikawa abacuruzi bayo abayitunganya n'abandi bafatanyabikorwa banyuranye bafite aho bahurira n'ikawa baturutse muri Afrika bibumbiye mu muryango mpuzamahanga iyako ugizwe n'ibihugu bya Afrika 25 bihinga kawa harimo n'u Rwanda ukaba ari umuryango ufite icyicaro i Abidjan muri Cote d'Ivoire Iyako n'urubuga ibihugu bihuriramo mu rwego rwo kuganira ku mbogamizi zigaragara mu rwego rwa kawa muri Afrika gushyiraho ingamba zo guteza imbere iki gihingwa no kwishyira hamwe mu rwego rwo gukora ubuvugizi ku rwego mpuzamahanga harimo no kugera ku isoko iyi nama ngaruka mwaka ni nayo ifatirwamo ibyemezo byose bijyanye no guteza imbere igihingwa cya kawa muri Afrika n'imiyoborere myiza y'umuryango ubwawo bimwe mu bihugu biza ku isonga mu guhinga ikawa nyinshi muri Afrika birimo Kenya, Tanzania, Ethiopia,
Côte d'Ivoire, Uganda naho u Rwanda rukaza mu bihugu bifite ikawa nziza kandi iryoshye. Ku rwego rw'isi, Afurika yohereza ikawa ku isoko mpuzamahanga ku rugero rwa 11.4%. Aziya na Oceania bikohereza ingana na 28.84%. Amerika y'Epfo harimo na Brazil kohereza 48.80%. Naho Mexique na Amerika yo hagati bikaba bifite uruhare rwa 11.31%. Byekawa yose inyobwa ku isoko mpuzamahanga. Tukivuga ku birebana no guteza imbere kawa kandi abakora muri uru rwego barishimira ko ikawa itakiri yo kohereza hanze gusa ahubwo ko yanatanze amahirwe menshi y'akazi imbere mu gihugu. Jean Damascene Maneshimwe. Nyuma y'umwaka w'1994 mu Rwanda habaye impinduka nyinshi mu buhinzi bwa kawa kuko yaretse kuba yo koherezwa mu mahanga uko yakabaye ahubwo ikabanza gutunganywa. Ibyo kandi byajyanye no guhindura imyumvire bituma n'abadamu bayibonamo umwuga ubasha kubateza imbere. Cyari igihingwa gihingwa n'abagabo gusa. Ariko uyu munsi wa none ni ukuvuga ngo umunyarwanda kazi mwikawa ni umuntu ufata ikawa nk'igihingwa gishobora guhindura ubuzima bwe. Na turi abantu dufite ubumenyi buri ku rwego mpuzamahanga wenda urugero ufatiye kuri jyewe. Ikindi iyo wigishije umugore ni ukuvuga ngo bawigishije igihugu. Buri muntu wese bwa butumwa bumugeraho. So rero usanga hari abahinzi cyane bahinga kwa abadamu, hari abiteje imbere, hari amakoperative atandukanye ubuzima bwabo bwahindutse, hari abafite ibigo by'amashuri nk'uko ngo kwacu, hari abategura ikawa. Ariko mbere ndibuka ko nko mu 2009 wasangaga ari jye mu barista wenyine muri coffee sector gutegura ukora ibyo gutegura kuko abantu benshi bumvaga ari ibintu bivunanye. Ariko ku munsi wa none turimo turi benshi pe umunyarwanda kazi mwikawa n'ubango ni ikintu yitabiriye cyane kandi nkaba nanashishikariza abandi ko bakumva ko nabo nyine babigira ibyabo kuko ntago ari ibintu bisaba imbaraga cyane kandi turashoboye. Urubyiruko ni bamwe mu bitabiriye gushaka ubumenyi ku gihingwa cya kawa kuko bibaha icyizere cyo kwiteza imbere ejo hazaza. Nuko ibijyanye no kwiga ikawa mu Rwanda ntibiramenyerwa cyane ariko ni akazi keza kandi n'akazi karaboneka yaba mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Urubyiruko rwinshi rutugana rwaba rwarangije amashuri cyane ko barangiza ugasanga nta kazi bafite. So bahabwa ubumenyi buri internationali hahandi umwana arangiza agahita abona akazi. Ukurikije guhera mu 2019 igihe twatangiriye nyine nibwo usanga urubyiruko rwinshi rwarahise rubona akazi, usanga 80% bose bari ku isoko ry'umurimo haba hano mu gihugu haba no hanze y'igihugu. Nko mu bihugu byo hanze za Dubai, Qatar, Oman, so na hantu tumaze kohereza aba barista benshi. Urumva ko niba agiye gukora hanze hari contribution atanga ku muryango we, hari contribution atanga ku gihugu. Abari mu gihugu imisoro barayitanga, ikindi abari hanze y'igihugu imiryango yabo ntago ishobora kubaho na bintu bivuga ngo ni amafaranga ava hanze yinjira mu gihugu. So nuvuga ngo muri ubwo buryo bwose habaho ubufatanye kandi hakabaho contribution ifatika. Kawa iri mu bihingwa bigira uruhare runini mu gutanga akazi mu Rwanda kuko abarenga 400,000 bari mu buhinzi bwayo. Amavugurura mu guhinga no gutunganya kawa yatumye uruhare rwayo mu bukungu bw'igihugu rugenda rushoboka kwiyongera. Mu mwaka w'1995 kawa yinjije mu kigega cy'igihugu $11.1 billion z'amafaranga y'u Rwanda, mu gihe mu mwaka wa 2021 yinjije $61.6 billion. Twinje rero mu gice twahariye isesengura nk'uko twababwiye turerebera hamwe ku birebana n'iterambere ry'umugore n'uburyo agenda ashyigikirwa kugira ngo nyine iryo terambere rye ryihute. Nari nababwiye ko twakira umutumirwa wacu ni Uwimana Antoinette, akaba ari umuyobozi w'umuryango Women for Women Rwanda. Mwiriwe. Mwiriweho. Tubahaye ikaze. Urakuze cyane. Mu gice twahariye isesengura kandi murabizi ko nubundi yego masantoro turi kumwe mu kiganiro cyose ariko by'umwihariko mu kiganiro mu gice twari isesengura amasantoro biro neza. Urawo neza wabye. Nanjye nishimiye kuba ndi kumwe hamwe n'umutumirwa wakoze kutwakira. Yego, mbakiriye hamwe n'umutumirwa kubera ko tugiye kwibanda ku birebana n'iterambere ry'umugore. Avuye hehe ageze he turabireba mu buryo bw'imibare ari rwo ruhare rukomeye uri bugire. Ariko Madame Uwimana muraza kugenda mutubwira
uburyo mufasha umugore mumushyigikira kugira ngo nyine yinjire muri urwo rugendo rw'iterambere. Ariko umuntu ikintu yakwibaza mbere na mbere, umuryango Women for Women mumaze igihe mukorana n'abagore, ariko mwibanda kuki, mubafasha mu buhe buryo kugira ngo umuntu yumve uburyo nyine umuryango wanyu ushyigikira umugore kugira ngo agire urwego avaho agere ku rundi? Yego, umuryango Women for Women Rwanda umaze igihe mu Rwanda kuva 1997 nyuma ya Genocide, watangiye gukorana n'abagore nk'uko izina rivuga. Twibanda cyane mu guteza imbere umunyarwandakazi. Uburyo tubikora, dufata icyiciro cy'abahuye cyane cyane n'ingaruka za Genocide, ariko no muri iyi myaka ya nyuma ya Genocide no muri iki gihe tugezemo ibibazo by'abategarugori biracyakomeye biturutse kuri izo ngaruka, ariko n'ibindi bigenda byiyongeraho muri iki gihe nk'ubukene. Ubukene buri mu Banyarwanda, ariko iyo bugeze ku mugore nanone bugira umwihariko. Usanga bari mu bakene cyane, badafite ubutaka, badafite ubushobozi, cyangwa se bafite amahirwe makeya yo kwiga. Bityo rero tukibanda mu kumufasha tunyuze mu mahugurwa y'umwaka wose, tukamuha amahugurwa y'imibereho myiza, amahugurwa y'ubukungu, gukora business, tukamuha ndetse n'imyuga ku buryo bimufasha gutera imbere no kuzamuka. Hari ikindi kintu gikomeye dukora muri ayo mahugurwa, biga mu matsinda y'abagore 25 nko mu ishuri risanzwe, hakaza kuvamo noneho n'amatsinda yo kuzigama no kuguriza. Ni ikintu gikomeye cyane, ndetse tukabashyira no mu makoperative, bakagenda rero tubafasha no kubaha n'ibikoresho bituma bashyira ubumenyi bize mu bikorwa, nibyo bigenda bibateza imbere. Muravuze muti tumushyigikira mu buryo bunyuranye, tureba imibereho myiza n'ubwo bukungu, ariko munashingiye no ku byo afite. Masantura, igihe cyose tugendera ku mibare, kuko ngira ngo niyo igaragaza mu buryo bufatika ibyo tuba tuvuga. Ku birebana n'ikigereranyo cya Finscope, se kigaragaza umugore gute mu birebana no kugira umutungo runaka wamufasha nyine no kuba yatangira kwiteza imbere? Birumvikana ko kugira ngo Women for Women ibashe kugera ku ntego zayo, igomba gushingira ku cyuho kiba gihari, akaba ari nayo mpamvu tugomba kureba icyo cyuho gihagaze gute, dushingiye ku kigereranyo cya Finscope cya 2016 na 2020, tureba icyo cyuho uko cyagiye kizibwa. Iyo urebye urwego rw'imari muri rusange, cyane cyane ibijyanye no kugerwaho ko kw'imari ku baturage muri rusange, ubona ko iki kigero cya Finscope cyagiye kigaragaza amakuru atandukanye, nk'urugero ibijyanye no guhura n'ibikorwa bitari mu mucyo mu bijyanye no kwaka serivisi z'imari, bigaragara yuko 71% by'abantu basubije yuko ari yego, mu gihe 29% aribo bonyine bavuze yuko batigeze bahura n'ibikorwa bitari mu mucyo. Ubu ni muri rusange, tutaragera kuri cya cyuho kigaragara, mu gihe ibibazo byagiye bibazwa harimo ibijyanye na serivisi umuntu yaba yarahawe yaba isobanutse neza. Hari abasubije oya bagera kuri 42%, mu gihe abasubije yego ari 58%. Ababazwaga bati nyuma yo guhabwa serivisi watunguwe n'amafaranga ucibwa, ahangaha hari abasubije yego 82%, 12% basubije oya, mu gihe ababajwe bati wasobanuriwe mbere ku bijyanye n'ikiguzi cy'amafaranga ugomba kuzacibwa mbere yuko uhabwa serivisi, hari abasubije yego bagera kuri 53%, mu gihe 47% bavuze oya. Ibwo ni mu rwego rusange. Wareba ku yindi shusho itwereka uru rwego uko ruhagaze, bikaba bigaragaza noneho ibindi bibazo, ibyo bagiye babazwa n'ibyo bagiye basubiza muri iki kigereranyo cya Finscope 2020, aho bagaragazaga yuko ku bijyanye n'impamvu inguzanyo zitandukanye zagiye zihakanirwa, nubwo ngo umuntu watse inguzanyo akaba yahakanirwa yaba umugabo cyangwa umugore, hatuyemo turavuga muri rusange tutarajya kuri cya cyuho kigaragara. Impamvu zagiye zitangwa ahanini hari ibijyanye na ntangwate. Iyi ntangwate wibuke ko ku bagore ariho hakunze bikunze kugaragara cyane, 22% rero byagaragaye ko inguzanyo zitemerewe kubari bazisabye 22%, ntangwate bari bafite, mu gihe nta bisobanuro bigeze bahabwa bamwe 16% byabo bose bari basabye inguzanyo abahakaniwe. Izindi inguzanyo bari basanzwe bafite mu mabanke 15%. Hanyuma hakaba harimo abavuze yuko bari barabuze uruhare rwabo
ibyo bavuga ngo contribution yawe ni iyi 10% bavuga ko nta ruhare rwabo bari bafite hanyuma hakaba hari ababwiye ngo mwinjiza make ugiranye n'inguzanyo murimo kwakwa inguzanyo igahaganirwa byari 8% mu gihe izindi mpamvu byari 28%. Aha ni ishusho rusange ngira ngo niba turimo kuvuga women for women n'ibikorwa byabo bakora bashingiye kuri iki cyegeranyo ni hehe umugore agaragara cyane muri izi mpamvu zose zigenda zigaragara aha ngaha birumvikana ko ari ikintu cy'ingenzi cyane ngira ngo ari buze kudusubiza muri iki kiganiro tutarajya kuri cyacyuho noneho tutarareba icyuho anatu gire nyine uburyo mwatubwiye ko mubahugura by'umwihariko mu birebana n'ubukungu mubihuje n'iriya mibare igaragazwa n'icyegeranyo cya Finscope cy'umwaka ushize wa mugani ngira ngo icyo kibazo n'icyo umuntu yakwibaza ni ibintu bigaragara cyane kandi ni ibintu natwe twibonera ni ukuvuga ngo abagore bacu twavuze ko dufata abandi banagoye kugira ngo bazamuke baba bafite amikoro make ni ukuvuga ngo iyo bagiye gutangira nk'ubucuruzi bahera kuri bisanga muri babandi binjiza make nyine kuko hari nawe batayinjiza rwose nka baseline zacu zigaragaza yuko binjiza hasi nk'amafaranga 300-400 ku munsi iyo yinjiye muri programu yacu ikindi nta ngwate hari ugusanga hari ikibazo cy'ingwate iyo urebye abakorana n'amabanke mu mwaka wa 2016 aha cyacyo gitangiye kugaragara basaza babo 29 abagore 24% bakorana n'amabanke ubwo byari 2016 kuri Finscope ya 2016 mu gihe basaza babo byari 45% abagerwaho na serivisi z'imari mu buryo bwanditse ariko butari amabanke ubwo ni za zindi za sako twavugaga bya mobile money n'ibindi 39% nibo bagerwagaho n'izo serivisi cyacyuho kiracyagaragara naha ngaha ndetse ku bijyanye na serivisi z'imari mu buryo butanditse buri informo ibimina twavugaga biriya 17% ku bagabo abagore ahangaha niho icyo cyagaragaraga ko noneho byibura bo ku bwinshi bari mu bimina icyo gihe 24% ba bari muri izi serivisi ariko zitanditse birimo risque ariko byibura ni inzira nziza guhera kuri aba ngaba nkuko akubwiye tu babatoza gutangira gukora na serivisi zanditse cyangwa zigenzurwa rero wareba ugasanga abataragerwaho na serivisi z'imari bari benshi 13% by'abagore ntago bagerwagaho na serivisi z'imari ugereranyije n'9% by'abasaza babo aha ni muri 2016 impinduka zihari muri 2020 abakoranaga n'amabanki noneho babaye 39% ku bagabo mu gihe ari 42% abagerwagaho na serivisi z'imari ariko mu buryo bwanditse ariko butari amabanki hanyuma 12% mu buryo butanditse hanyuma 7% mu buryo abataragerwagaho na serivisi z'imari ugereranyije n'abashiki babo 34% cyacyuho kiracyahari nubwo umubare wazamutse byavuye kuri 24 bigera kuri 34 hano byavuye kuri 29 bigera kuri 39 mu gihe bigaragara yuko ababonaga serivisi z'imari mu bundi buryo bwanditse ariko butari amabanki bari bageze kuri 40% mu gihe basaza babo ari 42% cyacyuho kiracyahari hanyuma uburyo butanditse ariko nubundi bagirwaho na serivisi z'imari ubwo nibya bimina turimo kuvuga n'ibindi basaza babo ni 12% mu gihe bo ari 19% icyuho biragaragara ko naho kigihari ariko ndatekereza ko kureba iyi mibare biguha kumenya ngo icyuho nihe niki kirahagana he ni hehe dushobora kuba twafatirana kugira ngo tubashe kuvana abagore mu bwigunge mu buryo bwose bushoboka bagirwaho na serivisi z'imari kandi biteze imbere yego tukiri kubirebana n'imibare ndajya ngo mutubwire nka women for women kuva mwatangira mumaze gufasha cyangwa se gushyigikira abagore bangana iki no muri ubwo buryo bw'amatsinda uburyo bigenda bizamuka ya kuva dutangiye tumaze guhugura abagore barenga 178 ni benshi rero kandi nkuko twababwiye bose baba bari muri gahunda y'ikuzigama tukabinandikwa kuko muri iki gihe tunatanga raporo muri BNR y'abantu bari mu ayo matsinda ariko tunabahugura kujya mu mabanki bafungura za account ubu turabara amatsinda agera ku 3000 indi gahunda nziza twatangije niyo gushyiramo technology muri ayo matsinda yo kuzigama no kugurizanya hari application yitwa Dream Save ubu nugera mu giturage hamwe mu badamu bacu barimo barayikoresha bafite ama smartphone byabafashije gute mu buryo mu birebana no kuba bakwagura imishinga uko gukorana mu matsinda ariko noneho no mu buryo bw'ikoranabuhanga mubona byarahinduye iki
byahinduye ikintu kinini cyane mu rwego rw'umwanya bakoresha muri activities zo kubitsa ubundi bakoraga nk'inama ndende zikabafata umwanya cyangwa se bakibeshya mu bitabo by'imari ariko ubu ngubu umuntu ashobora kuba afite agatelefone ke gasanzwe umuyobozi w'itsinda afite smartphone yabika akabona amafaranga yabitse babona raporo kuri telefone isanzwe babika neza bagakoresha umwanya muke ubundi byaradufashije nko muri covid umuntu ashobora kwicara hakohereza amafaranga kuri momo ugasanga azayo yabitse azaho agejeje azaho intego ye ayigejeje ndetse na mobile money na telefone muri rusange kubizamura technology ni ikintu kiza kirimo gituma abagore bazamura imigabane n'uburyo bakora imishinga yabo kuhabwa inguzanyo ifatika ariko no gukora umushinga munini ushobora kumufasha ukamugirira akamaro mu gihe kirambye turimo kugenda tugana ku musozo ukubera yuko iminota irimo kudusiga ariko umuntu yakwibaza kubirebana no kuzuzanya wose gushyigikirana hagati y'umugore n'umugabo se ubundi umuntu yakubeza mukorana n'abagore gusa hari abagabo umwe bamufasha mu birebana no kubafasha kwiteza imbere cyangwa se mu bundi buryo bimeze gute yego uburyo bwo kuzuzanya ni uburyo bw'ingenzi kuko iyo umugore ati buzuzanyije n'umugabo nibyo byose twavuga bisubira inyuma cyangwa ntabwo biramba buryo dukorana n'abagabo dufite amatsinda y'abagabo cyane cyane mu bugesera ubu ngo niho twari dufite gahunda isa nk'isha n'ubushakashatsi kureba uruhare rw'abagabo tunareba ukuntu byazamura ubukungu bw'umugore ntabwo tubafata rero mu gihe kinini nk'abagore ariko dukorana nabo tubigisha uburinganire uburyo bwo kuzuzanya mu kurera abana mu buryo bw'ubukungu bifite ingaruka nziza cyane iyo ni etude turimo dukora nubwo dusanzwe dukorana n'abagabo turabahamagara tukabwira akamaro ko gukorana n'abagore tukababwira ukuntu bibafitiye akamaro ku muryango wose ku gihugu cyose ariko igwa ndaye gukorana na couple tugahugura abagore tugahugura n'abagabo igihe gito tukongera tukabahuza bari kumwe bakaganira bakareba ibibazo bakabiganira bagasubira mu mago zabo mu mago yabo bakajya gupratika bakajya kubishyira mu bikorwa ariko ni byiza cyane birashimishije dufite ubuhamya bwiza cyane ku buryo ibintu bigenda turashaka rero kubikomeza turashaka kubikomeza cyane mu masegonda make cyane umuntu yakwibaza umumaze igihe yego mukorana n'abagore n'umuryango muri rusange mutugaragarije abo mwafashije ndetse n'uburyo bagiye biteza imbere ku muntu yakwibaza mu minsi iri imbere nize mpinduka mugiye gukora mu rwego rwo kurushaho nyine gufatanya n'abagore ariko noneho harimo nabo bagabo ya nkuko twari tubiganiye nakunze yuko twibanze kuri ibi bintu byo kuguriza no kuzigama na financial inclusion nkuko bavuga mu cyongereza ni ikintu dushyize imbere cyane kuko niyo twabigisha niyo twajya mu makoperative n'imyuga iyo umuntu azi kuzigama biramufasha mu gutegura imishinga no kwifasha mu gihe kiri imbere tuzabikomeza rero ikindi ni uko twamanuye imyaka turashaka no gukorana n'abakobwa cyane cyane tugahera nko ku bafite 16 17 kuko bafite ingorane nyinshi muri iki gihe turashaka gukorana n'urubyiruko tukongera umubare w'urubyiruko dukorana nabo hari ibibazo byinshi tugenda tubona turashaka kongeramo ikindi navuze niyo technology tugenda dushyiramo ikindi nuko mu buryo budushobokeye tuzakomeza kurwanya ihohoterwa kuko ari ikibazo cyugarije umuryango nta terambere mu muryango hatari mu bwumvikane ubwo rero tuzakomeza kugenda tugera ku bagabo tugera ku bagore ariko no muri community muri rusange kugira ngo habeho impinduka y'imyumvire n'uburyo bw'uburinganire ku buryo abantu bakora buzuzanya kuko ni inkingi y'iterambere gukorera hamwe umugore n'umugabo reka tubashimire cyane umutumirwa wacu Uwimana Antoinette mukamuyobora umuryango Women for Women Rwanda umuryango ushyigikira abagore ariko n'umuryango nyine birumvikana muri rusange nshimire na mugenzi wange Ruziga Emmanuel Masantura wakoze cyane nanjye ndagushimiye cyane wakoze cyane merci murakoze namwe rero mwabanye natwe mu kiganiro zingiro ry'ubukungu ndabashimiye cyane mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza mubana na televiziyo y'u Rwanda ku izindi gahunda zirakomeza